Hello guys, meze nizere ko Imana barinze. Natwe araturinze. Uwo bitameze neza yihangane, uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ariko ejo bikagenda neza. Mbabwira ati nimukomere kandi mugubwe neza abadukurikiranye. Mbashimiye uburyo mukomeje kudukurikirana. Imana yo mwishuri baho umugisha, mukomeze mudukunde, mwandike muri comment tuganire kuko dukeneye kubona ko turi kumwe. Uyu munsi nje kubabwira ibintu abagabo bakunda cyane cyane mu rugo. Nimba uri umugore cyangwa se nimba uri umukobwa, nawe wakumviraho kuko ejo n'ejo bundi uzajya mu rugo rwawe, uzajya kurwubaka, ugomba kugenda ibyo bintu ubizi. Inshuti zanjye, ntimuzavuge ngo mugabo yadutaye cyangwa iki. Hari ibitugomba nk'ababyeyi, hari ibitugomba nk'ababyeyi. Nimba uri umubyeyi hari ibikugomba. Umugabo, reka mvuge ikintu cya mbere, umugabo akunda isuku mu rugo. Nimba yinjiye mu rugo agasanga nta suku irimo, icyo gihe nta kintu uri gukora. Sibyo guys? Wongere urebe neza ko mu rugo hari isuku. Hari igihe kera twajyaga twumva ngo umugabo yasanze ibase kera nyine tukiri abana, ngo umugabo yasanze ibase wenda nko mu mbuga ngo ayishota umugeri. Kuki uba wabimuteze? Jya ubikuraho mbere yuko agira gute, mbere yuko atarayishota umugeri ngo inameneke. Mwabonye ko kugura ibikoresho mu rugo udapfa kubigura uko wiboneye kose. Ibasi ishaka kumeneka ugasanga umaze n'ukwezi utaragura iyindi da, ugashaka. Guys, meke dukomeze, ako kari agaciyemo nyine. Turi ku bintu umugabo akunda. Umugabo akunda umugore usa neza. Guys, reka kwicupisha. Nimba warageze mu rugo, reka kwigira umuntu ngo nabonye umugabo ntacyo, ubwo namubonye uko nabasa kose. Sheri yakubonye usa gute? Umugabo wawe yakubonye usa gute? Ntiyakubonye usa neza, ntimwahura gusa neza. Gutugeze mu rugo rw'ukajya gusa nabi. Abagabo bakunda abantu basa neza. Reka mbaheremo n'inama guys, mwe kuzajya uvuga ati ndabyaye ubwo mbyaye urugo ndarufatishije. No, uri kwibeshya cyane. Gira gute? Ita ku isuku. Sibyo? Iyo ni isuku y'umubiri wawe. Gira gusa neza. Nubwo ufite umwana ntabwo yatuma ugira umwanda. Sa neza, umugabo wakubona usa neza. Va mu gikoni ukarabe, utegura ameza usa neza. Kuki yakubona usa nabi kandi yaragukunze usa neza? Icyo ni ikintu cya kabiri maze kubabwira umugabo akunda. Yakuzanye umugabo yakuzanye mu rugo uri umufasha we, ntabwo yakuzanye uje gufashwa. Icyo ngicyo nacyo kirebe. Hari abagore nyine twigira abanebwe ugasanga ibyo ntabwo mbitindaho cyane, ariko icyo nshatse kuvuga nizere ko mwacyumvishije. Inshuti zanjye, mugire gute? Mureke twe gukunda gufashwa cyane, ahubwo tugire gute? Tuba abafasha b'abatware bacu. Kuko umutware wacu ni umuntu wo kubaha. Umutware wawe umutware wawe ni umuntu wo kubaha guys. Reka kugira gute? Kumucisha mu ijisho. Kambabwira ikintu cya kane, abagabo bakunda abantu babubaha. Icyo mwamukizi, abagabo bakunda abagore babubaha. Nimba umugabo atangiye kukubwira ugahita ushyira hejuru ukigira nabi, hariho ngo abagore batukana abagabo. Icyo kintu ntabwo ari cyiza. Mu gikosore mumenye kubwira neza abagabo, kuko abagabo bakeneye keya. Biriwe iyo ngiyo, biriwe bagira gute? Bashakisha ibyingo. Baratashye utangiye kumutonganya, yererere ibi ntabwo wabikoze, ibi ngibi habuze iki, abana ntabwo babikeneye guys. Uratonganyiriza iki umugabo wawe?
mwicare nimba hari icyagenze nabi umubwira ati ariko sheri iki kintu cyagenze nabi ntago cyagenze neza, sibyo? Mukigire gute? Mukiganireho, nimukiganiraho murareba aho bipfira bikemuke, ariko ntabwo bakunda umuntu ubatonganya. Nibutse hariho umuntu wigeze kumbwira ngo mwumva gushanga njye umugabo wanjye ngiyo ndamutse nteye hejuru ngo numva urushyi n'umugeri bijyaniye icyarimwe. Guys, namwe bagabo ntabwo ari byiza gukubita abagore, icyo kintu mwisubireho. Guys, ibaze kubona umugore waravuye iwanyu utagikubitwa ukajya mu rugo umugabo akatangira akagukubita. Bagabo, icyo kintu namwe mwisubireho, ntabwo ari ikintu cyiza rwose. Twaje tuje kubaka, wakuye umwana iwabo aje kubaka, ntabwo wamukuye iwabo ngo aze umukubite mugire uruhinja rwawe. Murebe aho bipfira muhaganire ibintu bigende neza. Ndizera ko ibintu bigiye guhinduka. Muntu ukurikirana Fofo TV show, komeza dukurikirane tugenda kutwigezaho ibintu byiza cyane. Murumva ko mvuze ibintu abagabo bakunda cyane, bakunda icyubahiro. Umugabo akunda icyubahiro, umugabo akunda umugore umwubaha. Twige kubaha abagore, twige kubaha abagabo bacu, sibyo? N'abagabo kandi bubaha abagore. Abagore natwe dukunda abantu bagize gute, batubwira neza. Hari igihe tuba dukeneye izoke, abagore namwe nzabagaruka, ariko mureke dukomeze. Abagabo ni abantu bo kubahwa, mumvishe ibintu bakunda, tubigerageze tubikore mu ngo zacu. Nitubikora neza ingo zacu zizubakika, ingo zacu zizatera imbere. Umuswa wa Bibiliya ivuga ngo urugo rwiza ngo ni ijuru rito. Nawe iryo juru Imana yakuremeye ribemo neza, iryo juru rito ribanemo n'uwawe neza. Kandi ngo urugo rubi rurutwa na gereza cyane Gehinomu. Uko bizi simbizi, uko bizi yenyine abantu bafite ukuntu kwishi babyumva, ariko nawe ufite ukuntu byumva. Ariko mu bikosore, twubake ingo nziza, sibyo? Abana bacu tubaho uburere bwiza. Ntabwo umwana azasanga uri gukubita mama we, muri gutongana. Nta burere bwiza aho ngaho burimo. Tumenye iby'abagabo bacu bakunda. Namwe bagabo, ubutaha ni mwebwe ni ukubabwira iby'abagore dukunda, mukajya mubiduha. Murumva rero ko mbavuganiye. Guys, murakoze abankurikiranye, mugubwe neza, mukomeze mujye mubana natwe kuri Fofo TV show. Utarakora subscribe nayikore. Imana ibagirire neza, turabakunda cyane. Mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.